Hello, ndabashuhuje cyane nanone uyu munsi nongeye kugaruka mba garukiye akandi kantu ka kabiri ubushize nababwiye uburyo wa creating Gmail cyangwa Google email. None uyu munsi ngiye kubwira uburyo wabikaho amafoto yawe, amadokima, ikintu cyose cyawe cy'ingenzi, bibiliya, amabiroti, ibintu, ibitabo, ibintu byose ukabibika kuri Gmail, nubwo wagurisha telefoni yawe cyangwa nubwo banayikwiba, bizakomeza bikaguma kuri Gmail, kuri email yawe, ku buryo ushobora gufata indi telefoni y'undi muntu ukandikamo email yawe, wangiza ukazana bya bitabo byawe, bya bintu wari warashyizeho, y'amavideo, y'amafoto yawe, yayandi y'ingenzi. Okay, tugiye kugenda noneho nkubwira uburyo wabishyira kuri email yawe. Noneho ubwo ndabizi neza yuko ejo mwabonye uburyo twa creatinga Gmail, kandi nimba hari ikindi kibazo ufite nabwo watwandikira WhatsApp yacu, wangiza ndaza kubabwira nimero kugira ngo utubaze ikibazo cyose ushaka tukigukorere. Okay, noneho nimba utarakora subscribe, icyo ngusaba kora subscribe kuri aka kantu k'umutuku, like and share kugira ngo dukomeze tugikoherwe. Ndabizi neza yuko iyi video iri bugikohere, sinshaka itinda, reka tugende none twebwe turahita tugenda muri application zacu dufite muri telefoni, tugende turebe application yitwa Google Drive. Wow, drengi Google Drive ngiyi, dore Google Drive ngiyi. Ake noneho wowe utayifite noneho waza muri Play Store udafite Google Drive, ukandikamo muri Play Store, ukandikamo Google Drive, tugakora search Google Drive, dore ngiyi. Okay, noneho iyi ngiyi bari kutubwira ngo iyi Google Drive njyewe namaze kuyidownloadinga cyangwa kuyinstala muri telefoni yanjye, ariko wowe icyo bazahita bakubwira ngo kora estari akantu akamagambo ameze gutya, kora estari sorry instari ake bihereye kuri aka kantu aho hantu nangiye ni nayirimo na biriho byanditsemo instari nyine yestari. Noneho njye bambwiye ngo open nyifungure. Okay, noneho kwa ko njye nayizanye muri telefoni, ubwo noneho ndahita nyijyaho ngiyi Google Drive yacu. Noneho Google yacu tukwijyaho ngiyi. Okay, noneho nta kintu na kimwe kiriho nk'uko ntangaho. Okay, noneho uzahita usohoke ujye kuri profiles cyahantu bika amafoto byose nyine, hari amavideo, amadokima byose, ibintu nk'ibyo. Okay, kugira ngo ufate ikintu cyawe ugishyireho, reka mfate wenda nka audio nibire kuri noza simagara ya Vestina and Drocas, kanyibike kuri uzatukanda kuri kano hejuru wayikozeho nyine ngiyi, bituze ukande kuri kano kantu noneho kari hano hejuru kutudomo kutunuza tubiri ahangaha, ndakabona ka kameze nko kugira nyine gushakisha, sinzi nko mubona ako uhita ukandaho, numara gukandaho bazaza kujya ahangaha uhita ukanda kuri Google Drive. Okay, Google Drive twamaze kukandamo twandike allow, bavanga allow driver to access photo media and foreign, yemerere ikore ijya yohereza amafoto, amamedia, amavideo nyine ikintu cyose kiri kuri file manager nyine kuri telefoni yawe cyose, allow nyine ukande allow. Okay, noneho iyo ugeze ahangaha dore ukuntu bimeze. Okay, ngiyi simagara ya Vestina Androcas, ndakeka uri kuyibona, simagara ya Vestina Androcas. Okay, icyo ugiye uzakora wowe uzakanda save, nimba utari kubibona ariko arandike kanda dore save iri hano hasi save. Okay, ndabona save wayibonye nyine, iyi ngiyi nawe rwose ni ukuri wayibonye. Okay, icyo uzakora none uzahita ukanda save gutya, ikintu cyacu kiri kwa prodinga
Okay, reka wenda turebe ko nimba kiri kujyaho koko. Okay. Batubwiye ngo dore nuzawe iri kumirajyaho nyine. Dore uploading ngira hano hejuru. Ariko nanone ikindi kintu nanone tutazi nanone kuri Google Drive. Google Drive harakana nanone kibanga ngiye kwereka kugira ngo nawe itugakora mu gihe uzasanga ariko bimeze. Uzazi kandi kuri tuno tudomo dutatu turaha ngaha hejuru. Ako utuntu tumeze nk'udukoni dutatu. Hano hejuru udukandeho numara kudukandaho uze kuri setting ukandeho ureba ahantu hasi handitse ngo hasi handitse ngo ahantu handitse ahantu handitse aya magambo ndakeka waha uri kubabona. Okay, dore na hasi nyine ah aya magambo yose uri murabona hano muri aya magambo akahangaha karanditse ngo transfer files on over wifi uploading and updating of file will abuse when your wifi connection isn't it available. Ravuga ngo igihe ushyize video yawe cyangwa uploadinze video yawe kuri nuza kugura drive nyine video cyangwa ifoto kintu cyose ugishyizeho kirajyaho uko ukoresha wifi. Ariko nimba ukoresha nuza ifisanzwe nako nuza ama network ama megabytes ziriya zo atari wifi ngo nago kizajyaho. Icyo uzakora rero uzatugira ute uzatukura kare kano kantu kanditse ubururu gakureho kaze gati kaba umukara kandi kuri okay gati kaba umukara. Okay, ubu ndakeka ino zacu yatangiye ku uploadinga irimo irapodinga ahangaha rwose. Okay, noneho ikindi kintu nanone wenda ushobora guhita uvuga ngo reka kiriho wenda nk'ifoto kugira ngo ubirebe neza. Ifoto wenda reka nshyira ako gafoto kanjye wenda iyi n'iyi kiriho n'iyi ngiyi wenda muri kuri twa tuntu dutatu n'ubundi utungu turi hejuru tuvuga gusakinga cye kuri driver nandikemo mita nandikamo save n'ubundi ubu ino zacu preparing to uploading suri ibintu byawe bitatu nyine amafoto yawe yose aragiyeho. Okay, noneho ubu ibintu byanjye ndimo ndabishyiraho drenge ibi birimo birajyaho kuri nuza yacu. Ikindi nakubwira ushobora kujya gushyiraho video wenda urugero ugashyiraho video ikintu cyose wumva ushaka nyine. Ariko icyo nzi neza ni uko iyi Google Drive abantu benshi bayikoresha ni abantu bakunda gukoresha wenda nk'amadokima cyangwa ibitabo bafite ibintu by'ipapuro babibikaho nyine ariko nanone ni ibintu bisanzwe babibikaho nyine. Ushaka kugira ngo ushyireho igitabo ikintu uzana none iki se iki nanone ugashyiraho nka Bible ugashyiraho amadokima yawe dore uzaza ahangaha ndetse document and others ahangaha niho uzaza ukarebera bya bitabo byawe wangiza ukabishyira ngiye nakitabo mfiteho niyo mpamvu bimeze bityo ngo I know seeing the yeah nabihari. Ariko noneho reka nkwereke uburyo nshaka kubikaho ino ni application yanjye application wenda dore mfite aha ngaha bibiliya y'ikinyarwanda Bible reka nyibiko ndebe hamwe ni nyibiko ndebe kuri Google Drive bibiliya yanjye utayifite nawe wa downloadinga nandike save preparing uploading one profile noneho na irimo irajyaho. Okay, noneho ubwo ndabona nawe ufite application zigufasha nziza cyane wazibikaho kugira ngo ukomeze uryoherwe ni iyi nuza rwose kandi nanone ikindi ngusaba ndagira ngo
ukomeze ukore subscribe, reka tuzasubira ubutaha. Ariko rwose izo nizo nzira wacamo, tuzasubira ku gice cya gatatu ubwo twa creating YouTube channel kuri email yacu twafunguye. Uyu munsi ni wigucike noneho, kandi ndakeka nzi neza yuko tuzaba turi kumwe nanone. Ciao ciao, Imana ikomeze ibarinde. Channel yo aracyari Technology TV. Ciao ciao.